Twongeye kubasuhuza mu bakunzi bacu ba Afri Media TV aho muherereye mwese tubahaye ikaze tubabwira duti mukomeze kubana n'amahoro y'Imana aho muherereye mwese turabasuhuje mwese mwakanze subscribe turabasuhuje mwe mutarayikanda kandi tubashishikariza kuba mwakanda subscribe kugira ngo tujye tubasha kuba twasangira byinshi byiza tubategurira dusuhuje mwe muherereye mu majyepfo y'igihugu ndetse n'amajyaruguru iburasirazuba ndetse n'uburengerazuba cyane namwe mudukurikirana muri hanze y'igihugu turabasuhuje tutibagiwe kandi n'abari mu mujyi wa Kigali mwe mukunda gukurikirana Afri Media TV turabasuhuje mwese kandi tubahaye ikaze twebwe rero ubusanga twibera muri entertainment mu myidagaduro ugenda tubagezaho tumwe mu tuntu ubusanga tugenda dutrending cyangwa tugenda tugarukaho cyane mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ndetse tukagutegurira n'ibindi bigiye bitandukanye ahanini mu myidagaduro ndetse n'iby'ubuzima. Uyu munsi rero tugiye kuba twagaruka ku umukobwa bita Miss Ishanita aho yagiriye inama abana b'abakobwa biringira yuko hari ikintu bakura muri aya marushanwa y'ubwiza agenda ba y'abakobwa. Ni minsi rero umunyana Ashanita yagiriye inama abakobwa ababuza kwishingikiriza abantu bababeshya ngo bari kubaha amahirwe yo kubona ibirenze kuri bo mu marushanwa y'ubwiza nk'uko twabibabwiye agenda aba ngo bagamije kubasaruramo aba babitegura. Ni mu butumwa rero yanyujije kuri konti ya Instagram ariwe Miss Umunyana Ashanita yagiraga inama abana b'abakobwa avuga ko bagakwiriye kwirinda abantu bababeshya ngo bavuga yuko bashaka kubaha amahirwe arenze mu buzima bwabo. Uyu mwana w'umukobwa rero atari y'indimi mu magambo ye yagize ati aba babashuka babinyujije muri aya marushanwa y'ubwiza baba bagamije gukuramo ngindonyi. Mu butumwa rero yanyujije ku rukuta rwe rwa Instagram uyu mukobwa yagize ati nshuti bakobwa ntihakagire umuntu utubeshya avuga ko ngashaka guha amahirwe abakobwa kubashakira inyungu binyuze mu marushanwa y'ubwiza hagamije gukura kwabo bwite inyungu zabo bwite n'ibindi ndetse n'ibindi. Uyu mukobwa rero akaba avuze ibi ngibi nyuma y'igihe havugwa amakuru y'uko atarahabwa imodoka ye yatsindiye kugeza amagingo aya ngaya. Ni minsi rero umunyana Ashanita uyu wari uhagarariye igihugu cy'u Rwanda mu irushanwa rya East Africa ya 2021 ubwo yambikwaga ikamba ryo kuba nyampinga w'ibihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba aha hari mu 2021 tariki 25 Ukuboza. Muri ibi birori kandi byabereye mu gihugu cy'abaturanyi cya Tanzania umunyana Ashanita yatsinze nyuma yo guhigika abandi bakobwa bagera kuri 16 bari bahagarariye ibihugu byabo harimo igihugu cy'u Burundi, Tanzania, Uganda, Kenya, ibirwa bya Comoros ndetse na Ethiopia na Sudan y'Epfo n'ibindi bihugu byari byitabiriye. Ubuyobozi rero bwa East Africa bwari bwatangaje ko uyu mukobwa uzegukana ikamba azahembwa imodoka yo mu bwoko bwa Nisa X-Trail ya 2021 shyashya. Ubusanzwe rero
ngiyi modoka ikaba igura ngibihumbi bigera kuri 44 by'amadolari ya Amerika atuyashyize mu manyarwanda ni miliyoni zigera kuri 44 iza amanyarwanda. Icyo gihe rero umuyobozi wungirije muri iri rushanwa rya Miss East Africa ariwe Mutesi Jolly yavuze ko ngimodoka igiye gushyirwa ngo ku isoko ngo hanyuma Shanita ngo akishyurwa amafaranga ye. Yagize ati mu by'ukuri imodoka twaguze twasanze irimo zitwarika ibumoso zitemewe ku isoko ry'u Rwanda, kuri ubu rero twahisemo kuyishyira ku isoko ikagurishwa amafaranga azavamo akaba ariyo azahabwa uyu mwana w'umukobwa bagafatanya ngo hanyuma akuba bayishaka. Gusa ariko ngo kugeza ubu ngo bisa nkaho n'abategura iri rushanwa nta gisubizo cy'iki kibazo baramuha, ngo abantu benshi bakaba bakomeje kwibaza uko iry'uyu mwaka rizabaho ndetse n'uwegukanye iry'umwaka ushize atarahabwa ibihembo bye nk'uko yabyemerewe. Ni Miss rero umunyana Shanita uyu wari watwaye ikamba rya Miss East Africa aho yari yitabiriye iri rushanwa amaze akabasha kuba yatsinda bagenzi be bagera kuri 16 ariko kugeza ubu akaba atarahabwa ibihembo bye byose nk'uko yari yabyemerewe. Ni Miss umunyana Shanita wagiraga inama abana b'abakobwa biringira abababwira yuko bagiye kuba bagira ikintu babafasha muri iri rushanwa ry'ubwiza. Aya rero ni amakuru twakuye kuri uru rubuga rw'uyu mukobwa aho yagiraga inama abana b'abakobwa ngo bareke kuba bakiringira ababashuka bababwira ko bagomba kuba babafasha maze akabasha kuba babaha ibyo bifuza kandi babakurikiyeho indonyi. Iyi ni Afrimedia TV, ibuka kuba wakora subscribe maze tubashe kuba twabana 5/5 kandi dushimira wakoze subscribe ko ubasha kuba wabana natwe. Ukomeze kandi kuba wanagira amahoro y'Uwiteka uriho hose. Turabashimiye mwese mudukurikirana mukomeze kubana n'amahoro y'Imana aho mwiririye mwese.